conviction totale iri mu mutima wanjye ni yuko niyo twahura n'ibimeze biti turi mu mwuka umwe dushaka imana hamwe dushaka imana ubudasiba dusenga nk'uko twasenze uyu mwaka ibikomeye byose imana irabyoroshye icyo twaba turi kunyuramo cyose nature yacyo intambara iyo yaba ariyo yose igitero uko cyaza cyose kidusanze muri esprit yo gusenga nk'iyo twabayemo kuva reka mvuge umwaka ushize uyu mwaka utangira tukaba mu masengesho tubamo bereda nta kintu cyapfa kudushobora nta kintu gishobora abantu basenga imana kandi basenga imana ubudatuza bereda twahaye imana isaha imwe buri munsi ntabwo ari ikintu cyoroshye nta nubwo ari ikintu kibonetse cyose hari imbaraga zo gusenga zibamo ngira ngo abazumva mwatangiye kuzumva imbaraga z'amasengesho ibi bitangaza mubona imana iri kudukorera ntabwo ari particulier ntabwo ari ubuzima ntabwo ari ibihe bidasanzwe nuko nguko umukristo ushaka imana buri munsi ugira buri saa imwe yo kuba imbere y'imana mu masengesho nibwo buzima bw'umukristo ubuzima bwo kunesha ubuzima bwo kunyaga iminyago satani yatwambuye ubuzima bwo kubona imisozi turi imbere ivaho ubuzima bwo kubona surprise z'ibintu tutigeze dutekereza tutigeze tuzi ko bizabaho tukabona imana irabidutunguje ntabwo iyo style yo kubaho ntabwo ari ikintu kidasanzwe kuba abana n'imana ahubwo niko abana b'imana twari dukwiye kuba bigatuma rero turi muri iyo esprit turi muri uwo mwuka nta kidutera ubwoba nta gishoboka kuko ndahamanya n'umwuka wera ko nabwo twabana muri uyu mwuka w'amasengesho muri ubu buryo turi kubana n'imana ngo utsindwe ikiduteye tureke kukinesha kuko utuneshereza ari kumwe natwe utuneshereza aragendana natwe ibi ntabwo biri kwera ngo de dufite ingorane dufite intambara dufite ibitugora ariko uko niko urugendo rw'umukristo rumeze ndetse nta n'ijambo nta na promesse nta n'amasezerano dufite k'ibitugora bizava ariko dufite isezerano ko nitutagwisari tuzabasha gusarura tuzabasha kubinyuramo mwene data uri kumwe natwe muri uru rugendo mwene data uri kumwe natwe muri Kingdom mu Gusoro Center komeza umutima mu byo uri kunyuramo byose komeza umutima turi kumwe dukomeze dusenge dukomeze twizere imana dukomeze twige ijambo ry'imana dukomeze dufungure imitima yacu kugira ngo imana iduhe revelation no kumva ijambo dufite inyota dufite inzara dufite guca bugufi dufite kubaha imana dufite gukunda imana no gukunda bene data ndababwiza ukuri ibikomeye byose ibyaje ibiriho uyu munsi ndetse n'ibizaza dufite imana ikomeye ibirusha ubuhangare ibirusha gukomera byose imana izabinesha nta burwayi itanesha nta bibazo itanesha nta ngorane z'ubwoko ubwo ari bwo bwose uko ibyo satani yabashije guhimba n'ibindi atari yavumbura dore ko nawe ahorana udukoryo n'ibindi azavumbura ejo akabizana uko byaza kose dufite imana ikomeye igendera hagati muri twe icyama ngo wumve imirindi yayo ndabizi ko benshi muri mwe mumaze kumva imirindi y'imana mumaze gukomera mu mutima mumaze gushirika ubwoba muri uru rugendo atari uko ibibatera ubwoba bidahari ahubwo kubera kubona ubugari uburebure ubuhangange bw'imana yacu no kubona urukundo rwayo uburyo itwegereye iyakoze
ibi byose turiho dushima bene da n'ibiri imbere izabikora. Imana yacu ni igitangaza, ariko igikomeye cyane muri ino minsi ibanye natwe pe, ibanye natwe pe, ibanye natwe mu buryo umwana abana n'umubyeyi. Nuko nkuko turiho tugendana nayo, sinirarira kuko sinakwirarira ku cyumweru mu gitondo imbere y'iteraniro ryose ryateranye. Mu yandi magambo ibi ndabivuga mpamanya n'umwuka wera kubwo buhamya buri muri mwebwe nkuko buri mu mutima wanyu. Iyi Mana ibanye natwe nkuko umubyeyi abana n'umwana we, uko amufata ukuboko, uko amuterura ananiwe, uko amuhihibikanira agashugurika ngo umwana agubwe neza, uko amurinda, byose akorera umwana we. Imana yacu irira bidukorera, reka tuyihe icyubahiro. Ndagira ngo unyemerere mbasabe muri aka kanya ukuremo mute, ugarura ijwi ryawe, maze nk'itorero ku cyumweru mu gitondo munyemerere niba ibyo mvuze wemeranya nabyo, niba ubona ukuntu Imana ibanye natwe nk'abana bayo nayo nk'umubyeyi wacu, maze unyemerere tuzamura amajwi nk'itorero, tumare byibura umunota cyangwa iminota ibiri dushima Imana. Ureke umwuka wawe asenge, ufungure umutima wawe, ureke usuke ibihimbano by'umwuka, usuke poezi y'umwuka, usuke amagambo udahimbye n'ubwenge bwawe, amagambo y'ibihimbano by'umwuka uyareke, tubwire Imana ko natwe tuyinezerewe. Reka tuzamura amajwi yacu, kuramo mute twese hamwe, Imana nkumva nanjye nshima Imana unyumva. Reka tubwire Imana ko ari Imana nziza, reka tuyibwire ngo turabibona, reka tuyibwire ngo turabibona. Sinari ngiye kubivuga ni byinshi sinshaka gutinda, reka tuyibwire ngo mwe turabibona. Haleluya, zamura ijwi ryawe dushime Imana. Haleluya, Imana turagushima, nabonye Data tukinze uteka yashize urondora Mana nzima witeka
urakoze Amen. Thank you, Jesus, for your mercy, your kindness, for your blessing, your Yes. Amen. amen yesu kandi ijuru rimenye ngo turashimye kandi turashima pe kandi turanezerewe mu mitima yacu kandi turabibona kandi ibiri imbere turabibona nk'ibyoroshye kubera iki kubera ko twabonye gukomera kw'Imana yacu iyatumye Bea ataha akaza mu rugo na Jonathan nta gikuba gicitse nta giyo kibayeho beneda ibisigaye izabikora turayizeye mfite icyizere yazanye mutware wa Grace abantu nashatse gusubiramo hari hakomeye cyane haruhije abantu benshi barahaguye abantu basize ubuzima akaza karandinga akaba ari muri Noru uyu munsi tuyifitiye icyizere Hallelujah. yazanye abana b'amahombi Imana ikabakura mu maboko ya sisitemu yamurushaga imbaraga uyu munsi mahombi akaba yahaye umugati abana be mu gitondo Emmanuel akabakubagana mu nzu Sifa akaririmba imbere ya nyina bari kumwe mu gikoni cyabo Juma agakina hanze akagaruka mu nzu ya mama wamubyaye abana bakaba batari mu maboko y'abanyamahanga batababyaye batabazi bakaba baragarutse mu biganza by'amawombi kandi mawombi baramurushaga imbaraga baramurushaga autorite bari barafite n'ikivugo cyuko batwaye benshi kandi bikabakundira uyu munsi yo Mana turayishimye tuyihaye icyubahiro Mana ikomeje gukiza uburwayi bukomeye hagati muri twebwe hari igihe cyashize hari iminsi nibuka twanyuzemo itorero ryuzuye uburwayi bukomeye cyane abantu baremje mu buryo bukomeye muri iyo periode nanjye nabahaye icyifuzo narifite mushiki wanjye urembye cyane atagira ikintu abasha kurya beneda ejo naramubonye kuri Zoom nagiranye iteraniro nawe ndamureba mu maso ye uruhu rwe rwaragarutse itoto ryarongera riragaruka Agnes ameze neza naramubonye mbona ukuboko kw'Imana turacyarwana na ya diagnose iracyahari ariko Imana yamuvanye mu bitaro Imana iramusubiza akabaraga Imana iramusubiza gufungura iyo Mana yafunze beneda kubw'abaganga no kubw'ibiboneka ubu ngubu mwaramperekeje twaragiye gushingura mushiki wanjye nukuri mwarankoreye fundraising mukamperekeza mba naranagarutse nkabatumira mu kiriyo byararangiye hagati y'ibyo mvuze no kugira ngo abariho harimo amasengesho gusa amasengesho y'abera niyo amubeshejeho ayo masengesho yirukanye uburwayi mu mavi y'umudamu wanjye ibintu byarimukaga yirirwa mu physiotherapy Imana ishimwe ko amaze igihe akora agenda ameze neza Imana ishimwe kuri Esther satani yari yamugize ikimuga Esther mbabarire mbivuge gutya yari yamugize handicap ariko Imana ishimwe ko Esther yasubiye mu kazi akaba amaze ukwezi kose agahembwa umushahara we yawukoreye akabishima Imana agataha mu bana bameze neza umutwaro bakamubona ameze neza itorero ry'Imana tukamubona ameze neza akorera Imana iyo Mana tuyihaye icubahiro ese mvuga iki beneda mvuga iki nta na rimwe mbasha gusenga nshima Imana ngo ndeke kwibuka mama Denise madamu Mukiza arembye arwaye mama Bea twarababaraga sinabona ibyo mbikubwira twarababaraga agenda kagatwica kukumva muri pen ntacyo dufite tubikoraho tukababarana nawe tukababara tubona urukundo rwawe mu maso tubona ubwuzu uburyo udukunda uburyo wumva ko tugubwa neza umuntu wese ukunyuzeho umuntu wese utungutse iwanyu n'utagutungutseho ukajya kumushaka n'utagiye gushaka ukaba umwifuriza umusengera ntacyo utakora ngo agubwe neza ariko twarangiza
tukakubona uri mu bubabare budafatika, utabasha kumenya lokalizasiyo, umubiri wose ubabaye mu buryo bugaragara, kwihangana ukaririmba, kwihangana ukaboneka mu materaniro, ariko tubibona ubabaye. Vuba aha ngaha muje kudusura mukaza iwacu, nibwo nakwitegereje mbona uri wese urahari, mbona utari muri peni, utari mu bubabare. Nshima Imana, numva nongeye gushima Imana yazanye ikiganza cyayo kikagukiza. Uraho ko uri mu murimo w'Imana umeze neza. Navuga iki? Mvuge se nanone nse nsubire ngo Imana yaduhaye ubuturo, iduha aderese, iduha inzu. Mvuge se mbese Imana yatwigaragaza. Mvuge se abana Imana ikomeje kuturindira bava mu cyiciro kimwe bajya mu kindi, turinze hagati muri corona, turi amahoro. Mvuge se tunyura mu burwayi bukomeye cyane mu gihe cya Grace n'abana bose corona yarateye mu nzu yabo, ikagenda ubusa, ikagenda idatwayemo n'umwe, kugira ngo abadayimoni n'uyu munsi ntibagikubitwa n'uwari wabatumye. Uzi ko abadayimoni ngiyo bageze ikuzimu Satani abahondagura, akabahondagura ati mwakoze iki ko muje nta munyago? Ariko babera baracyatanga ubuhamya bati twahuriye n'imbaraga nyinshi, twahuriye n'imbaraga tutazi, twahuriye n'imbaraga zaka umuriro. Abadayimoni bagenda ubusa, bateye umumama ufite abana 5, babizi neza ngo niwe ubabundikiye uri mu nzu bagaburira ubareberera, atarimo byaba byarangiye ibyabo. Ariko ararwara ajya mu bitaro. Beneda, muri iyi corona abantu baratashye bavuye mu mubiri benshi, ariko Beneda, Imana yimana umuryango wacu. Imana irawimana pe. Dufite Imana Beneda, dufite Imana itwigaragariza mu buryo buri visible. Ntabwo iyi Imana ari Imana dusigaho umunyu ngo tubasha kuyivuga. Iryoshye tutayicuruje, iryoshye tutayisigirije. Ni Imana nziza, ni Imana y'amahoro, ni Imana y'urukundo, ni Imana y'ubuntu, ni Imana itubabarira. Beneda, ndagira ngo ndangirize kuri mwibuke amafuti yacu twese, utagira amakosa n'amafuti n'indi. Ibyo tunyuramo dushaka ibyiza ibibi bikadutanga imbere, tugira miss steps, tugerageza gutera intambwe rimwe tugasanga twayiteye nabi. Turi abantu ubuntu, ariko imbabazi zayo zikatubaho zigahora zidushyikije, imbabazi zayo zikatwimana rwose. Iyo Mana ikomeje kubana natwe. Beneda, mureke dukomeze tuyishime, dukomeze tuyihe icyubahiro. Ijambo ry'Imana ntabwo ndi butinde uyu munsi. Turasoma ibyakozwe n'intumwa, niho turi mu babanye natwe mu masengesho ku wa gatanu mu gitaramo. Twari mu byakozwe n'intumwa, n'ubu niho dusubiye. Reka tujye mu byakozwe n'intumwa igice cya 6. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 6. Abadiyakoni ba mbere. Nuko muri icyo gihe turasoma kuva ku murongo waho wa mbere. Nuko muri icyo gihe abigishwa bakigwira, abayuda ba Kigiriki batangira kwitotombera abaheburayo, kuko abapfakazi babo bacikanwaga ku igerero ry'iminsi yose. Abo 12 bahamagara abigishwa bose bati ntibikwiriye ko turekera kwigisha ijambo ry'Imana twicara ku meza tugabura. Nuko bene data, mutoranye muri mwe abantu 7 bashimwa, buzuye umwuka wera n'ubwenge, tubashyire kuri uwo murimo. Ariko twebweho tuzakomeza gusenga
no kugabura ijambo ry'Imana. Abahateraniye bose bashima ayo magambo, batoranya Sitefano, umuntu wuzuye kwizera n'umwuka wera, na Filipo, na Prokoro, na Nikanori, na Timoni, na Parumena, na Nikolao wo muri Antiyokiya watoye idini y'Abayuda. Babashyira imbere y'intumwa, kandi bamaze gusenga babirambikaho ibiganza. Nuko ijambo ry'Imana rikomeza kwamamara, umubare w'abigishwa ugwira cyane i Yerusalemu, abatambyi benshi bumvira uko kwizera. Sitefano, umurongo wa 8. Sitefano wari wuzuye ubuntu bw'Imana n'imbaraga, yakoraga mu bantu ibitangaza n'ibimenyetso bikomeye. Ariko abantu bamwe bo mu isinagoge yitwa iy'Abaliberetino n'iy'Abanyakureni n'iy'Abanyalexandriya n'iy'Abanyakirikiya n'iy'Abanyasiya barahaguruka bajya impaka na Sitefano. Nyamara ntibabasha gutsinda ubwenge n'umwuka bimuvugisha. Nuko bagurira abagabo bo kuvuga bati, twumvise avuga amagambo yo gutuka Mose n'Imana. Bosha abantu n'abakuru b'abanditsi, baramusumira, baramufata, bamushyira abanyarukiko. Nuko bahagurutsa abagabo b'ibinyoma, baravuga bati, uyu muntu ntabwo asiba gutuka ahera n'amategeko. Kuko twumvise avuga ati, Yesu w'i Nazareti azasenya ahantu, kandi azahindura imigenzo twahawe na Mose. Abicaye mu rukiko bose bamutumbiriye, babona mu maso ha Sitefano hasa n'aha marayika. Reka tugeze ahangaha. Beneda, twasomye ubushize tugeza muri uru rugendo umwuka wera wagenanaga n'intumwa. Tubona muri chapitre ya 3 y'ibyakozwe n'intumwa, aho Petero na Yohana bagiye gusenga ku isaha ya 9:00. Basengeye ukiriya kimuga kicaraga ku irembo ryitwa Ryiza. Barakibwira bati, ntabwo dufite ifeza n'izahabu usaba, ariko icyo dufite ni nacyo ukeneye. Icyo dufite ni icyo ukeneye utanazi gusaba, kuko utazi ko kibaho. Ukeneye gukira. Baramubwira ngo mu izina rya Yesu Kristo haguruka ube muzima ugende. Ikimuga ngo kirahaguruka. Yari umugabo ukuze, Yesu mu myaka 40. Abantu bose bazi. Urusengero Yerusalemu huzura inkuru badashobora gushidikanyaho. Noneho ngo abakuru, abatambyi ndetse n'abakomeza idini bo mu bwoko bwitwa Abasadukayo bahakanaga umuzuko cyane wa Yesu. Ntibemeraga iby'umuzuko w'abapfuye. Ngo bahagurukira rimwe bifatanya n'abatambyi bakuru, batangira guhiga no gutoteza intumwa. Ngo bashakaga kumenya ngo mbese kiriya kimuga mwagihagurukije mu mbaraga ki, kandi ni mu izina ki. Ntibari bafitanye ikibazo na Petero na Yohana, nta nubwo bari bafitanye ikibazo n'intumwa ubwazo. Ikibazo bari bagifitanye ni izina ki. Ni izina rihe ririho rihagurutsa ibimuga. Ni imbaraga ki ziriho zihagurutsa ibimuga, kuko hari izindi mbaraga. Ni kimwe n'uyu munsi
ibi turiho dushima imana iri ikora, hari izindi mbaraga ahari zabikora. Ariko igituma dushima imana nuko tuzi ni imbaraga, ni buryo, ni imbaraga ki ibi ngibi turiho dushima imana biriho bikoreka. Ni zina ki, ni muri he zina, ni muri he zina ibi byose biriho bikoreka. Kuko umwanzi itari inyuma ni zina ki na n'imbaraga ki. Imana ishimwe ko twavutse ku ngoma ya Kristo. Imana ishimwe ko twakiriye Yesu Kristo mu buzima bwacu. Imana ishimwe ko imbaraga zidukiza atari imbaraga z'abarozi, atari imbaraga z'abapfumu, atari imbaraga z'ibiheko, atari imbaraga za nyabingi, atari imbaraga za kinyarwanda n'ikizungu n'izaheza abantu. Imana ishimwe ko tudashingiye ku mbaraga z'imiryango n'inkomoko n'ubutegetsi n'ibikomeye n'ibidakomeye n'iby'abantu bishingikirizaho. Imana ishimwe ko twasobanukiwe ku izina rya Yesu ryabaye a strong power, n'umunara muremure abawishingikirijeho batanyeganyega. N'imbaraga ki kandi ni muri he zina dusenga bene da. Imana ishimwe ko tutakorera mu mbaraga twavanye na Nigeria. Imana ishimwe ko tudakorera mu mbaraga zo mu Buhinde. Imana ishimwe ko tudakorera mu mbaraga z'inshinwa. Imana ishimwe ko tutanakorera mu mbaraga z'abanyamerika. Imana ishimwe ko tudakorera mu mbaraga zitangwa n'isi. Imana ishimwe ko tudakorera mu mbaraga ziva ikuzimu. Imana ishimwe ko twamenye ko umuntu wiringira Yesu abasha kwirukana amapepo n'abadayimoni mu izina risumba imbaraga z'ikuzimu, mu izina rinesha imbaraga z'abadayimoni, izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. N'izina ki, n'imbaraga ki, ngo barabakubita, barabakurubana, bababwira bati turabinginze ntimuzongere kwigisha muri iryo zina, ntimuzongere gukiza indwara ngo muvuge ko mwakoresheje rya zina, ko harimo imbaraga. Muririmbyi araririmbye aravuga ngo hari imbaraga z'igitangaza. Haleluya. Hari imbaraga z'igitangaza. Hari imbaraga z'igitangaza mu izina rya Yesu. Hari imbaraga z'igitangaza mu maraso ya Yesu. Imana ishimwe ko twogejwe mu maraso bene data. Haleluya. Imana ishimwe ko twogejwe mu maraso. Imana ishimwe ko twubakiye kuri rya zina. Bene data, ibi byose Imana yagiye dukorera iyo tuba tuzi ko hari akandi kantu twakoresheje. Tukaba tuzi ko hari akantu kavuye ahantu, hari akantu twambariyeho, hari ururasago ruri ahantu, hari amavuta twisiga mu ijoro, hari utuntu tw'imihango dukora iyo amadirishya afunze n'inzugi, hari utuntu tw'utuntu. Noneho ntabwo tuba dutanga ubuhamya, ko tuba tugira ngo ka kantu kazaba expired, kazagira itariki ya limit, noneho ibyari byubakiye kuri ka kantu birangira. Ariko impamvu dutanga ubuhamya bene da ni ukubera ko tuzi izina bya ibyo dutangiraho ubuhamya byakoretsemo, kandi tuzi imbaraga ki zabikoze. Ni nayo mpamvu intumwa Imana Yesu yari yazibitsemo ibintu bibemeza rya zina. Yari yarakoze ibitangaza bareba, yari yarabigishije ijambo, bamaze kubatizwa mu mwuka wera barushaho gusobanukirwa ibyari bibarimo,
basobanukirwa ibyo babonye ndetse bayishurirwa n'ibyo batari basobanukiwe ndetse bagira n'ibindi bishyashya nk'uko Yesu yari ababwiye ngo ni byiza ko ngenda nkabohereza umufasha ngo umufasha naza azabigisha anabibutse anabasobanurire ndetse ngo hari n'ibyo azababwira uyu munsi mutazi nicyo umwuka wera yakoze maze baragenda baka umuriro baragenda babibishirira ku mugani w'abaririmbyi baturirimbiye ngo ubugenda twika ndasenya kubw'izina rya Yesu ndakomeye bene da kubw'izina rya Yesu barasobanukiwe imbaraga zazuye Yesu mwuka wera aje abaha gushira amanga muri chapitre ya 5 duhere ku murongo wa 17 tubabona barabashyize mu nzu z'imbohe babafungira hamwe bose ndagira ngo wumve iryo jambo babafungira bose hamwe bose ushatse wabisoma uhereye mu gice cya 5 ugahera ku murongo waho wa 12 zikora ibitangaza byinshi barangiza bakazifunga ngo bazishyira muri prison zose nta n'umwe uvuyemo ibaze ko nta banyuze inyuma ngavuga ati rero abari kudufunga ni abasadukayo ngavuga ati hari umwana wanjye wiganye nabo reka nyuri inyuma mbabwire ko jewe ntari kumwe na bano bantu mivana ngo tubonemo n'umwe wisohoye muri groupe y'abandi ngo yijyane ku ruhande habe n'umwe mwuka wera yari yarabagize sude yari yarabahuje rwose mu mibabaro no mu munezero mu byiza no mu bibi bari baradodanywe bari barahuye na supaguru y'umwuka wera umunyururu bawujyanamo ijambo riravuga ngo intumwa zose nta ntumwa yayitegereje abasadukayo n'abakuru b'itorero ngo ivuge iti alamala ibicira ijisho ibabwira iti harabwenge yewe ibi bintu ni Petero na Yohana ntabwo bakiza cya kimuga cyo kw'irembo ryitwa ryiza burya jewe sinari mbishyigikiye nibaciye imbere n'ubundi bishira imbere nyamuneka jewe mwaretse tukivuganira ku ruhande ndi bubaha amakuru yandi mutari mubazwiho ngo azigambanire ngo agende abasangira sigara abatangira ibiganiro n'ababafunga noneho we yabivanyemo ngo agende abakiritike agenda avuga ati n'ubundi niko babaye uriya Petero n'uwo Yesu tukiri kumwe yari imbere ni hari n'igihe yashatse kumukurikira mu mazi ngo nawe ngaragenda ageze hagati tujya kubona tubona atangiye gusinkinga iyo Yesu atamukuramo yarapfuye niko ateye mwidufunga n'ikiriya kigabo mucyumvisha gatoya twebwe tugiye gukata dire namwe mwabatambyi bakuru twebwe tugiye kumvikana namwe imikorere ku buryo ntituzongera kubabangamira tugiye kugabanya kuvuga kuri rya zina meneda uyu munsi haje ibintu byitwa kugira ubwenge mu barokore bigiye atari Imana yonyine atari Yesu Kristo wubatse umurimo ku rutare byasenye itorero ry'Imana ibintu byiswe byatugira ubwenge kandi kugira ubwenge si bibi ariko haje ubwenge bw'isi beneda abarakore turatinya abakore turahukwa iryo jambo sinzi niba atari kinyagisaka turatinya tugira umususu ducika abantu b'abanyabwoba ntiduhagarara ku kintu ngo tukemeze duhagarare hamwe ahubwo byakoroha ko numvise ibije bitandeba jewe nashaka uburyo numvikana nabyo nka katadire bigahitana abandi jewe bikanyirekera beneda aba bantu ntibigeze bakatadire barahagaze barakomera akomeneda mwabonye uburyo abarokore tutagihagarara ngo duhagarare ku bintu duhagarare ku byo twizeye no matter what ndetse na tema twumvikanaho
ubu nta matorero yabashe guhagarara ngo ahagarare kuri pozisiyo y'ibintu bya homosexualite hano i Burayi. Duvuze ngo duhagarare hamwe nk'abarokore, tugahamagara amatorero yose y'abarokore ngo duhagarare tubwire leta ngo homosexualite muzajye muyemera hanze, muri twebwe turabyanze. Twajya kumva tukumva bishop wo muri twebwe yanyuzeyo aragenda muri parlement avugana n'abategetsi arababwira ati bariya jewe mu amafaranga nshinge new generation, nshinge cyitwa reforme mbavemo, uzi jewe nzajya mbasezeranya gusa, nzajya mbasezeranya jewe ntacyo batwaye, nabo ni abantu nk'abandi, bariya baranabanga. Kandi ibintu byaratangiye ari position biblique, ariko abakristo tukananirwa guhagarara ku cyo twizeye ko tugihagarare. Peneda duhagaze ku kimwe itorero ko muri kubona Imana iri kutugirira neza, ndagira ngo tugire principe z'ijambo ry'Imana duhagarara. Bajya muri prison kwa kinyuma, marayika aje kubatabara abavanamo, Beneda yabatabaye bose kuko ijuru ryo ntiryabikora. Ijuru ryo ntabwo ryaza ngo ricemo abantu ibice. Uko bari mu munyururu bose, marayika yaraje arabasohora, arangije arababwira ati mugende mwihute mujye ku irembo ryitwa ryiza, mujye mu rusengero, sorry, not ku irembo ryitwa ryiza, mujye mu rusengero, ngo nimugera mu rusengero mugire mute mwigisha amagambo yose y'ubugingo. Baragenda batangira gukora uwo murimo. Kubukeye abatambyi bakuru n'abasadukayo bicara mu rukiko bakora inama badahari, babavugaho badahari. Mweneda nkuko hari ahantu bazatuvugaho tudahari, bazakora inama tudahari, bazabikora tudahari, bazatuvugaho bakatudiskitaho tudahari. Hari ahantu hari dosiye yawe abantu baterana bakakuganiraho bagafata icyemezo udahari. Hari ahantu wasabye ikintu, hari ahantu se wapuritse ikintu, abantu bajya bicara dosiye yawe bakayishyira imbere yabo, wibereye mu mujyi wigendagendera cyangwa se uri gusenga nk'uko nguko mu iteraniro udahari. Ariko dufite Imana ijya yinjira mu manama tutarimo, Imana ikajya kutuvugira. Hari abantu badiskita bakanabwirana nabi ku bwawe udahari, kuko umwuka w'Imana yamanukiye kukuburanira no kukuvugira. Nuko byagenze, babaganiraho barangije bafata icyemezo ngo nimubazane. Bagiye kubashaka barababura kubera ko marayika yari yagize gute yari yabafunguye. Noneho ngo haza umuntu arababwira ati rero muhumure naho bagiye, tubasanze mu rusengero bariho barigisha. Babatumaho bati nimuze, babatumaho baraza, baje barababwira bati mwabagabo mwe twababwiye ngo iki, nta nubwo twababujije kwigisha, mwashatse ukuntu mwajya mwigisha ariko mugakuramo izina rya Yesu. Mwashatse ukuntu mwajya mwaka amaturo, bari abantu rwose mubanyanyaze nimushaka, n'akazi kabo, mujye mubakuramo ibintu, mubakuremo amafaranga. Ariko tubasabye ikintu kimwe, mujye mwirinda musimbuka ahantu hamwe gusa. Ririya zina rya Yesu niryo riturya, ririya zina rya Yesu murireke. Nimunakiza bariya abantu, bariya barwayi bose babasange, nta nubwo bababujije kubakiza, bababujije kuvuga ko babakijije mu izina rya Yesu. Uyu munsi se abantu ntibakata diri rwose, twebwe ibintu tuzabikatinga down, tube humanistic, tuba abantu ntabwo twebwe turi abanyabikabyo. Tuzajya twigisha ijambo mu rwego generali rusange, abantu bose ari uwakoze ibyaha se n'indi utarabikoze, ibyo kwihana ntituzongera kubivuga, ibyo kwirinda ntituzongera kubivuga, ibyo kwera no gukiranuka ntituzongera kubivuga. Icyangombwa nuko ari ibiremwa by'abantu byaremwe mu ishusho ry'Imana, buri muntu uko ari azi uko yakabaye, abe rusange. Tugwirije abavuga butumwa beza bari popirere bagezweho ku isi, bigisha humanisme, ubumuntu, ubugwaneza.
urukundo mu bantu. Hari umwe inkuru nziza yaririmbaga, umubano mu bantu, bakigisha neza n'amajwi meza n'ibyuma birangurura neza, bagakuramo iki? Bagakuramo izina rya Yesu, bagakuramo imbaraga za Yesu, bagakuramo kwihana ibyaha, bagakuramo kwirinda, bagakuramo gutinya Imana, bagakuramo guhindisha umushyitsi n'ijambo ry'Imana, bagakuramo ko tuzajya mu ijuru kandi ari ijuru ry'abera, bagakuramo ko inzira ari Yesu, ari we nzira y'ukuri, ari we bugingo, ntawe ujya kwa Data atamujyanye. Ubutumwa bwiza bugasigara muri amahoro, urukundo, umubano mu bantu, ubusabane, ambiance na music nziza n'amajwi meza n'amakorari aririmba mu buhanga cyane, byose bizana ambiance, abantu bakanezerwa. Umunyabyaha yagera muri iryo teraniro akarikunda nawe cyane, ataha ahantu ni heza, ririya torero ndaryikundira cyane. Uzi utinya itorero umunyabyaha ageramo agataha nta mutima umucira urubanza. Utinya itorero umunyabyaha yinjiramo akarya ku meza y'umwami, akarya umutsima akanywa na divayi, ntibimugireho ingaruka. Nicyo babinyigiraga bati mwakubasa ayo matorero, mwakoze uwo murimo, maze mukaba bakire, mukaba popirere. Twababwira iki? Mukubaka amazu y'ibitabashwa, mukagenda mu mizinga y'amamodoka, mugakomera, mukaba popirere ku isi yose. Ibyo ntitubibabuze. Icyo tubasaba, mureke iby'iryo zina, mureke iby'izo mbaraga za Yesu, mwizivuga mu mujyi wa Yerusalemu. Intumwa ngo zirababwira batari ko bene da, muragira ngo twumvire nde? Twumvire mwebwe se cyangwa se twumvire Imana? Kuko bari baramenye imbaraga zo mu izina rya Yesu, baranga barabangira. Nibwo bafashe icyemezo, bagiye kubafatira ibyemezo by'icyo babakoraho, bari gushakisha icyo babakora. Bamwe batekereza bati tubice, abandi bati tubakubite, abandi bati tubasubize mu munyururu. Havamo umusaza witwa Gamariyeri. Gamariyeri ngo yari umuntu wubashywe muri sosiyete, ngarabareba Imana iramukoresha rwose mu kurengera intore zayo. Arababwira ati bagabo bene data, muriyanduza kubera iki? Aba ni abambere badutse. Mu gihe cyashize ntihaje uwitwa Teyuda, akaza akigarurira, agakurikirwa n'abantu bageze kuri 400. Teyuda ntiyapfuye, yamara kwicwa babantu mwongeye kubabona baratatanye bose, ya muvuma y'abateyuda irazimira shira. Nyuma yaho haduka muvuma y'abayuda, yari kurikiye umugabo witwa Yuda. We ngo yagize abayoboke benshi. Abo bose baje mbere ya Yesu, abo bose bazaga bishushanya nka Mesaya, abo bose bazaga kugira ngo bayobye abantu. Yuda nawe Gamariyeri arababwira ati nimwibuke aho mwamwiciye, mumaze kumwica mwigeze kumva abayuda, istori yawe yarangiriye aho, baratatana barabura. Haragize arababwira ati none abangaba bo mwabaretse. Mu yandi magambo, ko Yesu nawe mwamwishe, mukamwicira inyabihanga ku musaraba, mukaba mutemera ko yazutse, ibyo mwabiretse bikaba nk'ibya Teyuda, ibyo mwabiretse bikaba nk'ibya Yuda. Ko mumaze kubica, muvuma zabo zahise zizima, none ko na Yesu yapfuye, mwaretse muvuma ye ikazima, igapfa urupfu na piredi ikizimya. Muririrwa mwiyanduza na bano bantu, mumaze kwica Teyuda. Hari uwarwanye n'abatayuda, mwiriwe mukubita abatayuda, mwiriwe mufunga abatayuda, mwiriwe mwica abatayuda.
babonye Teyuda bamwishe barayoyoka bararangira. Abandi babona Yuda apfuye barayoyoka bararangira. Ko Yesu yapfuye agahambwa mukaba mutemera ko yazutse, ubwo nyine yarapfuye, ubwo nyine niba ameze nka Teyuda, niba ameze nka Yuda, muririrwa murwana n'iki n'abayesu? Abayesu ubwo nyine n'abakurikiye Yesu, abakristo. Muririrwa murwanira iki nabo? Mwabaretse bakazapfa urupfu natirere, bakijyana nk'abateyuda, bakijyana nk'abayuda. Ngo bumva bifite ubwenge, ngo bumva n'amagambo ariyo. Hagati abo bantu mwabaretse bikijyana. Ngo barabahamagara, ngo baravuga ati ntibagenderaho kamemu, reka tubanze twamaze kwishyushya. Abakubita bari bamaze gukora eshofuma, ibiboko bari bamaze kubishyushya, baravuga ati ntabwo bagenderaho, nimubazane mubanze mu bakubita ibiboko. Ngo barabafata babahondagura ibiboko. Intumwa ngo zirangiza zishima Imana ngo kubera ko zikojejwe isoni, zikojejwe isoni mu izina ry'Umwami. Beneda, ngiyo background. Aho ngaho niho intumwa zari zihagaze, niho ubumwe bwabo bwagiriye umumaro ukomeye cyane, niho ubutumwa tubwiriza niho bwerekana imbaraga zabo. Imana ishimwe ko tutavutse ku ngoma y'abateyuda. Imana ishimwe ko tutari abateyuda, tutari muvuma irangira. Imana ishimwe ko waduhamagaye atari Yuda kuko yarapfuye bararangira. Twavutse ku ngoma ya Yesu Kristo, arapfa arazuka bamuzima, muvuma ye ntihagarikwa, muvuma ye ntizashira, ingoma ye ntizagera irangira. Barabaretse, ubutumwa bwiza burakomeza kuzageza natwe tuvutse Beneda. Nyuma yaho niho muri chapitre ya 6 twabonye bavuka ibibazo noneho bya logistique. Niho ngiye kuvuga gatoya mu minota 5 ndaba ndangije. Ibibazo bya logistique byabavukanye nuko batangiye kugira abapfakazi benshi n'imfubyi mu itorero. Noneho hakabamo abayuda, hakabamo n'abanyamahanga. Noneho bamwe ngo mu banyamahanga baravuga ati rero intumwa nyinshi n'abayuda, none dore abapfakazi bacu tubona iyo muri gusaranganya ibifungurwa mutabaha ibihagije, muri ikunda banza mubiha byinshi mubiha bene wanyu. Noneho ngo intumwa zitangira kumvamo amagambo atangiye kuza mu murimo bakoraga. Itorero burya ryicwa n'amagambo, amagambo ni mabi Beneda. Hatangira kuzamo amazimwe yuko hari abantu bahabwa bimwe abandi ntibabibone, ko mu itorero hajemo za nkunzi, hakaba hari abo bakunda nabo badakunda, mbese hazamo amatiku. Itiku ritangira kuza mu itorero. Itiku ritangiye kuza mu itorero, ngo intumwa ziraterana ziravuga ati dukora iki? Umwuka arazibwira ati rero mwebwe nimukomeze mwigisha ijambo ry'Imana, mugabura iby'Imana, musenga mwigisha, ariko nimutore abantu bazajya babinyangamugayo mu itorero, bazajya badistribuwa ibintu bijyanye n'uko buri wese akennye. Nimutore departement social ibafasha, nibo badiyakoni ba mbere itorero ryatoye, ribaha umurimo, barabasengera ku murimo wo kugabura iby'Imana, kugira ngo intumwa zibohokere gusenga no kwigisha ijambo ry'Imana zitabivanze n'imirimo yindi yo mu itorero. Ariko nagendereye ni ukugira ngo murebe kondisiyo barebye, kugira ngo basabe umuntu kugira icyo akora. Beneda, umva ikintu abo batoye bari bukore ni ugufata imifuka y'ibishyimbo bakajya bagabanya n'ibikombe bya plastique bya mironko bingana, kugira ngo hataza uruntu n'urwikekwe mu itorero. Bari abantu bo gukora muri kantine yo gusangiza abantu ibintu, ntabwo bigishaga ijambo ry'Imana, nta nubwo bari muri minisiteri yindi y'amasengesho. Minisiteri yabo primaire
yari iyo kugira ngo basangize ibyo kurya abanyantege nke mu itorero kandi bibe mu bunyangamugayo n'ubuhamya bwiza. Bene da, abo bantu muri ubwo buryo bari bafite umurimo wakwita ko ari umurimo w'umubiri udasaba umwuka, umurimo wo gupima ibintu no gupimura, wo gupima ibiro kugira ngo abantu banganye. Ariko dore icyantangaje ni kondisiyo bagombaga kuba bujuje kugira ngo bagire akantu bakora. Uko biriya tubwiye, umurongo wa 3 w'igice cya 6, nuko bene data mutoranye muri mwe abantu 7. Icya mbere, abo bantu bagomba kuba bashimwa. Umuntu udashimwa n'abantu, abantu hari ubwo tuvuga ngo abantu se ngo baranshima iki, ngo jewe ngo ubw'Imana inzi ngo birampagije, ngo uko abantu bambona ntacyo bimbwiye. Bene da, uko abantu bakubona bifite icyo bivuze mu murimo w'Imana. Abantu bakubona nabi ubasha kuba ineffective, ukabimbura kimazi mu murimo w'Imana kubera uburyo abantu bakubona. So uko abantu batubona, uko abantu babona keje muri osuru, bibasha kudufungurira imiryango cyangwa bikadufungira imiryango. Reputation ni ikintu gikomeye. Hari uburokore bujya bubwira abantu sorute yo kwiyumva ngo reputation mu bantu ngo Imana inyumva, ijuru uko rimbona niryo ryangombwa, abantu bose ntacyo bamaze nta nicyo bavuze, abantu se ni bande, abantu se barangaburira, abantu se barangira gute, abantu se bamarira iki, abantu se bazanjyana mu ijuru. Reputation ni ikintu gikomeye. Ngo mubanze mutoranye abantu bafite reputation nziza. Abantu bafite reputation mbi ntimubashyiremo. Abantu bashimwa, iyo ni kondisiyo ya mbere. Umva kondisiyo ya kabiri, abo bantu bagombe kuba buzuye umwuka wera. Birajyana n'igikurikiye n'ubwenge. Mu yandi magambo, umuntu wese ufite reputation nziza naba ataruzura umwuka wera ngo mubona n'ubwenge n'umwuka wera, ntazakore ku mifuka n'ibishyimbo n'ubufu byo gusangiza abapfakazi. Ntimuzamwemerere agabura ibintu mu itorero ngo asangize abapfakazi, nta nubwo ari ukujya ku ruhimbi. Oya, n'imirimo yo gusangiza abapfakazi. Niba tuzuye umwuka wera n'ubwenge bw'Imana, ngo itorero ribe ribihamya, ngo rivuge uyu muntu uburyo yitwara, uyu muntu uburyo tumubona mu mwuka w'Imana, tumubona mu bwenge bw'Imana, ntazagira ikintu akoraho, ntazagira ikintu agabura. Icya gatatu, icyo cyari icya kabiri. Nibyo bitatu. Icya mbere, reputation nziza, gushimwa. Icya kabiri, kuzura umwuka wera. Icya gatatu, kuzura ubwenge. Nimubona umuntu ufite reputation nziza, mukabona umuntu wuzuye umwuka wera, mukabona umuntu wuzuye ubwenge bw'Imana, muzamugira umudiyakoni. Ngo tubashyire kuri uwo murimo. Ngo ariko twebweho tuzakomeza gusenga no kugabura ijambo ry'Imana. Bene daraka mvuge gatoya ku iherezo rya bano bagabo. Bamaze kubatoranya, daboro ikintu nabakundiye, batoranyije abayuda, batoranya n'abanyamahanga. Reka nsome umurongo wa 5. Ngo abahateraniye bose bashima ayo magambo. Mu bantu basanze bafite reputation nziza, bagasanga bafite umwuka w'Imana, bagasanga bafite ubwenge, uwa mbere barahumuhurijeho bati ibyo bintu Stefano arabifite. Bati Stefano igira imbere, baramutoranya. Ngo Stefano yari umuntu wuzuye kwizera n'umwuka wera. Barongera baratoranya Filipo, batoranya n'uwundi mugabo witwa Purokoro. Nimwumva ko iryo zina atari Iriyuda. Stefano ni Iriyuda, Filipo ni Umuyuda,
ariko Prokoro ni umunyamahanga. Batoranya n'uwitwa Nikanori, batoranya n'uwitwa Timoni, ndetse batoranya n'uwitwa Parumena, ndetse batoranya n'uwitwa Nikolao. Uyu Nikolao yari uwo muri Antiyokiya, wari warayobotse idini ry'Abayuda, yari umunyamahanga. Ntabwo barebye abantu bo mu bwoko bwabo, dore ko izi ntumwa bari Abayuda, kubera yuko ntibari bavuze ngo murebe bene wanyu maze mubacagure. Ntibari bavuze ngo murebe abo muvuga ururimi rumwe mubacagure. Bari bavuze ngo murebe abantu b'inyangamugayo kandi buzuye umwuka wera kandi buzuye ubwenge bw'Imana. Ibyo bintu basanga n'uwitwa Nikolao wo muri Antiyokiya, wari warayobotse idini ry'Abayuda, basanga nawe arabyujuje, nawe bamushyiramo ngo maze bakora imirimo neza. Ijambo ry'Imana rirogera, kubera ko abadiyakoni bari mu murimo wabo neza, barimo neza, n'intumwa ziri mu murimo wabo. Mwene ndangiza, wari uzi yuko itotezwa rije ritahereye ku ntumwa? Wari uzi yuko atari intumwa ya mbere yapfuye kubera bino bintu? Ibi bintu kugeza aha ngaha byari bitaragwamo umuntu, kandi ibi bintu bizagira abo byica. Ibi butumwa bwiza pe ushaka kubujyamo bukaduhitana, ariko tugapfa neza dupfuriye mu Mana. Bibiliya ni kwivuga. Rero kuva kuri Yesu byahitanye akazuka, abantu bari bamaze kubigwamo ni abantu babigiyemo nabi. Ni famiye y'umugabo witwa Naniya na Safira, nibo bari zarisonnye, barapfuye bapfiriye muri bino bintu kubera ko babigiyemo nabi. Abandi bari barabakubise, bari barabaraje mu nzu z'imbohe, bari barabatoteje, ariko nta kajoriti bino bintu byari byakagize, nta wari wakabigwamo. Beneda, uzi yuko wabiguyemo wa mbere nyuma ya Yesu? Uzi ko igitambo cya mbere kitabaye intumwa? Uzi ko cyabaye muri ba bagabo 7 bitwa abadiyakoni? Uzi ko ari Stefano wapfuye bwa mbere, atari Petero, atari Yohana, atari Matayo, atari Mariko, atari intumwa? Ntimubona yuko mu murimo w'Imana icyo turimo cyose dukora, iyo tugikoze neza, Imana itwemera? It's not about who does what, in which position, in which capacity, mu ruhe rwego, mu buhe buryo. Umudiyakoni niwe wapfuye bwa mbere, uwitwa Stefano. Ntabwo yari intumwa, bari bamutoranyije muri babagabo 7. Niyo mpamvu imbaraga z'Imana n'uburyo Imana itubona, twese tubona kimwe nk'itorero bitewe na pozisiyo igushyizemo. Ushaka kuba wicara iwawe ugasengera itorero, ushaka kuba ukora ikintu kiniki kugira ngo tugubwe neza. Imana y'umugisha abakomeje kwita kuri runo rubuga, rudafite host rukora nabi, ariko hari abantu bidisponibiriza kugira ngo uru rukuta nihazaho amajwi mabi barebe uburyo bafungure, barebe uburyo bamyutinga, kugira ngo uyu murimo ukomeze. Beneda, ari jye ubwiriza, ari usenga, ari utanga, ari ushyigikira, ari usuhuza. Beneda, uzi ko Imana iba yatubonye twese muri pozisiyo zacu. Uzi ko utamenya uwaba igitambo cya mbere? Nibaza ko wabaye igitambo cya mbere yari umuntu ukora ku mutima w'Imana, ku buryo Imana yamukunze cyane ikamutahana bwa mbere. Ubutaha tuzamubona aregwa, yapfuye rupfuki. Tuzabona uburyo yireguye imbere y'abamuregaga ibinyoma. Beneda, bizatwereka umutima we. Ntabwo yari pasiteri, ntabwo yari umushumba, ntabwo yari afite pozisiyo yindi mu itorero. Beneda, ariko kwiregura kwe
bizatwereka umutima we. Reka Yesu atugirire neza, reka turangize dushime Imana. Uwiteka Mana, turagushimye, tuguhaye icyubahiro kuri aya magambo twumvise. Natwe turi intumwa z'iminsi yacu, natwe turi abigishwa b'iminsi yacu. N'uyu munsi haracyabaho abatambyi bakuru, abasadukayo barahari, abafarisayo barahari, ndetse hari n'izindi mbaraga nyinshi n'izindi autorite zidukikiza hirya no hino. Ariko Mwami Yesu, duciye bugufi imbere yawe, turasenga kugira ngo uduhe ubumwe nk'ubwo wahaye itorero rya mbere, uduhe imbaraga z'umwuka wera nk'uko wabikoze mu itorero rya mbere. Wuzuze buri wese imbaraga zisabwa ngo akore icyo wamuhamagariye Data. Sengeye buri wese icyo akora muri iri torero Data, buri wese usenga, buri wese muri departement arimo, buri wese uko yibona Data. Nasenga ngo umuye gutekereza kuri izi kriteriya zitatu Data. Mbese reputasiyo yanjye imeze ite Data? Nasengera reputasiyo buri wese, reputasiyo mu bakijijwe, reputasiyo mu bana batoya, reputasiyo mu bapagani hanze. Uturindire ubuhamya Data, uduhe reputasiyo nziza Data. Turasenze ngo twuzuze umwuka wera. Buri wese yibaze ngo mpagaze hehe n'umwuka wera. Uyu munsi n'uyu mugoroba uracyuzuza umwuka wawe. Ntabwo uri mucoyo, ntabwo uri umunyabugugu ku by'umwuka, ntabwo uri umunyabugugu ku by'impano z'umwuka. Uracyasuka umwuka wawe kuba gutegereza n'abamushaka, abamunyotewe uracyabasukira umwuka bakuzuzwa. Data, ndasenga ngo abafite inzara n'inyota, abari kugusaba muri iri torero ngo tuzuze umwuka wera, ubasubirize isengesho, ubuzuze umwuka wawe Data. Nta bugugu ufite, erega nta n'icyo utumwimira, kuko ni isezerano ryacu. Ngaho sohoza iryo sezerano Data. Data, icya gatatu tugusabye ubwenge. Niko uwatubanjirije yasenze, uravuga ngo asenze neza Salomoni, ngo ubwo atagusabye gutsinda abanzi be, ubwo atagusabye amaboko n'imbaraga, ngo akagusaba ubwenge, uravuga ngo n'ibindi byose uzabimuha. Data, tugusabye ubwenge. Duhe ubwenge bwo kumenya uko tugenda, duhe ubwenge mu byo tuvuga, duhe ubwenge mu byo dupanga imbere, duhe ubwenge Data butava ku isi, butigwa muri universite, butava mu byo twumva ahangaha ku isi. Duhe ubwenge bwawe, ubwenge bw'Imana. Duhe ubwenge bwo gusobanukirwa ijambo ryawe, duhe ubwenge bwo kumenya igihe cyo kuvuga no guceceka, duhe ubwenge bwo gutoranya amagambo akwiriye, duhe ubwenge butuma tudakomeretsanya, duhe ubwenge butuma twita umwe ku wundi, duhe ubwenge butuma twita ku banyantege nke n'abanyantege nke, duhe ubwenge butuma twishimana n'abishimye, tukababarana n'abababaye. Duhe ubwenge bwo gukora buri kintu cyose mu mwanya wacu. Dushoboze, uturinde kubusanya. Urakoze kutwumvise Data. Ibyo nubikora uzadushyira mu murimo wawe, tuwukore neza, maze itorero rigubwe neza, itorero rikure muri size, itorero rikure mu mpano, itorero rikure imbere mu mitima, kandi itorero ritera intambwe Data mu kubaka ubwami bwawe. Urakoze kudukunda, aho ugeze ukora turashimye. Ni mu izina rya Yesu dusenze kandi twizeye. Amen, amen, amen. Bene Data, Yesu